Mbahaye ikaze mwese ku rubuga Inguri. Urubuga maze kumenyera rero ko dusangira ibintu bitandukanye, ubunararibonye butandukanye, ibintu byinshi tugenda tubakusanyiriza hamwe kugira ngo bidufashe kubaka imibiri yacu, kuko twabonye ko ariyo modoka itugeza aho twifuza. Ntago twagera ku ndoto zacu, ntago twagera ku buzima twifuza tudafite imibiri mizima. Ndabashimiye rero mwese mwakoze subscribe kuri urubuga n'abandi mwese mukurikira bino biganiro. Jewe muri kumwe ndi Mukase Josiane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu birindwi. Green tea, icyayi cy'icyatsi, kidufasha kugira ngo tubashe kubaho neza. Ese iyo turimo kuyinywa ubundi green tea idufasha iki? Akusanyirije ibintu bitandukanye bivuye kuri prevention, bivuye kuri healthline, bivuye ahantu henshi hatandukanye bagenda bagaragaza ibyiza byo kunywa green tea. Murabizi kandi yuko bavuga yuko ari icyayi cy'Abashinwa kubera yuko niko bakunze kucyita Chinese tea, kuko nicyo bakoresha. Nabo bagenda berekana ibyiza byacyo, bakagenda bavuga ubwiza bwacyo n'icyo kidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nifuje rero kubibasangiza kugira ngo twitabire kukinywa turi benshi, tumaze kumenya ibyiza byacyo. Baravuga ngo kirabiha, ariko kubiha ni kimwe n'akamaro kacyo ni ikindi. Kukinywa rero ni umuti, n'ubundi nta muti uryoha. Ni ukukinywa nk'umuti kugira ngo kiturinde ibingibi byose tugiye kuganira uko ari birindwi. Icyambere gikora ku bwonko. Ni ukuvuga ngo tunyweye green tea idufasha kugira ngo iturinde indwara zigendanye n'ubwonko. Ni ukuvuga ko murabona yuko muri iki gihe turimo abantu baratekereza cyane. Ubwonko bw'umuntu mbona bwihuta cyane, buba butekereza ibi, butekereza hariya, butekereza, kandi buba bikeneye kugira ngo ibyo ngibyo byose bwatekereje bubashe kubishyira mu bikorwa. Ni byiza rero yuko nabwo tubwantretona, tubufata neza kugira ngo bubashe kuduha umusaruro w'ibyo twifuza ko ubwonko bwadukorera. Green tea rero idufasha kugira ngo iturinde izo ndwara zose, itume ubwonko bwacu bumera neza, turinde indwara zo kwibagirwa, iturinde n'izindi ndwara zose zakwibasira ubwonko. Icya kabiri green tea ikora, idufasha kugira ngo dutwike ibinure. Ni ukuvuga ngo itwika ibinure mu buryo bwihuse mu mibiri yacu. Murabizi kenshi yuko iyo abantu bifuza gutakaza ibiro banywa green tea. None rero kubera yuko twabonye yuko gutakaza ibiro ntago ari ibintu by'igihe runaka ngo uvuge uti mu mezi abiri ngiye guta ibiro bibe biragiye. Oya, ni ubuzima. It is a lifestyle. Ni uburyo tubayeho. Ni ukuvuga rero mu buryo tubayeho tugomba kongera green tea mu buzima bwacu kugira ngo tubeho tutongera ibiro. Niko navuga, tubeho tutongera ibiro. Nitubaho tutongera ibiro ni ukuvuga ngo uzaguma ku biro bimwe, atavuga ngo uyu munsi wabyibushye, ngo ejo warabyibushye, ngo uyu munsi wamanutse, mu kwezi kwa 8 wabyibushye, ukwa 10 wongereye ibiro, mbese ugahora uri aho ngaho wazamuye wamanuye. Icyo gihe ugira ibiro bingana kandi bidahinduka kandi bibaho. Green tea rero izagufasha kugira ngo ibashe gutwika ibinure. Ni ukuvuga ngo ku munsi ntago ubundi wakabaye ubaho utanyweye agakombe kamwe cyangwa udukombe tubiri twa green tea, niba wifuza gutwika ibinure cyangwa se niba wifuza kubaho neza n'ibingibi byose turimo kugenda tuvuga. Icya gatatu, yifitemo ubwayo ibiyikoze, yifitemo antioxidant ifasha kugira ngo ibashe kukurinda kanseri zitandukanye. Ni ukuvuga yuko cells zacu zishobora kudevelopinga cancer, ariko noneho iyo ubasha kunywa green tea ibasha kugufasha kwirinda kanseri zitandukanye, harimo iz'amabere, harimo iz'umwijima, harimo iz'ibihaha. Izo ngizo zose ni green tea igufasha kuba wabasha kuzirinda, ukazirinda ku gihe. Ni ukuvuga ko ugenda uyinywa niko igenda yoza ibyo ngibyo byose, niko igeraho hose ikabasha gukora akazi kayo. Green tea rero murumva yuko ari nziza kandi yadufasha kugira ngo tubashe kubaho neza. Icya kane bahuriyeho ni ikijyanye n'uko iturinda diabete yo mu bwoko bwa kabiri. Mwarabonye mu kiganiro twagiranye n'inzobere mu bijyanye n'imirire, yagiye yerekana ubwoko bwa diabete, ko hari diabete type 1, diabete type 2, hari diabete y'umubyeyi adevelopinga iyo atwite, hari diabete ishobora guturuka mu gisekuru cyawe. Ahangaha rero bose bahurije yuko diabete
umuntu yizana yo mu bwoko bwa kabiri ariyo green tea igufasha kukurinda. No kuvuga ngo umuntu wa green tea aba arimo kugabanya ibyago byo kuba yakwandura diabete yo mu bwoko bwa kabiri. Icya gatanu kindi green tea idufasha kuturinda indwara zijyanye n'umutima. Indwara zijyanye n'umutima murabibona yuko izo ndwara zose turimo kugenda tuvuga hano ni indwara zibasiye isi muri iki gihe. Usanga umuntu n'abantu bake cyane, iyo abantu bari kumwe usanga ari bake cyane, udashobora gusanga na diabete, udashobora gusanga indwara y'umutima, udashobora gusanga na hypertension, kandi noneho rero ugasanga ibyo bintu ni ibintu biriho. Niba rero utarabirwara ni ukuvuga ngo wakabaye ushyira imbaraga mu kubyirinda. Niba nawe warabirwaye ugomba kubikora kugira ngo ugabanye ubukana, ugabanye umuvuduko w'izo ndwara mu mubiri wawe. Green tea rero tuyigarutseho ni ukuvuga ngo igufasha kwirinda indwara zigendanye n'umutima. Iyo uyikoresheje ukayinywa nk'uko twahoze turimo kubivuga, izo ndwara uba urimo kugabanya uwo muvuduko, uba urimo kugabanya ibyo byago byo kugira ngo ubashe kuzandura. Niyo mpamvu ki rero ari byiza niba wifuza kwirinda indwara zigendanye n'umutima, ni byiza kugira ngo ukoreshe green tea. Icya gatandatu kindi green tea bayivuzeho ni ikijyanye n'umuhumuro uba mu kanwa. Muri akenshi usanga hari igihe umuntu yibrosa iyo bitari indwara, uretse ko kenshi bikunze kuba ari indwara, koza amenyo, ariko ugasanga hari ukuntu mwavugana gutya kumva hari ukuntu umuhumuro urimo kugucaho tu. Bavuga rero yuko umuntu unywa green tea bigabanya umuhumuro mubi wo mu kanwa. Ibyo ngibyo byahurijweho n'abantu benshi. Ni ukuvuga ngo umuntu unywa green tea agira umuhumuro mwiza mu kanwa, niko navuga. Niba rero ufite ikibazo cyo kugira ngo ugire umuhumuro mubi, kuko hari igihe bibaho, hari n'abantu bibaho, wakoresha green tea kugira ngo ubashe kugira umuhumuro mwiza wo mu kanwa. Nawe rero niba usaza utanawugira ariko ukabimenya yuko wanabirangira n'umuntu cyangwa wabibwira umuntu ko yawukoresha akabasha kugira umuhumuro mwiza. Icya karindwi ari nacyo cya nyuma ni ikijyanye no kubaho igihe kirekire. Usanga kenshi nta wifuza gupfa, kandi nanone ukumva abantu baravuga ngo kwitaba Imana nta wigena, nyiri umuringa iyo yaje utega akaboko, mbese nta myaka 100 wa mugani kwa kundi bajya babivuga. Ariko hari ibintu bimwe na bimwe tugira mu ruhare kugira ngo tubashe kuba hari uburyo twakwifata neza tukabaho n'igihe kirekire. Njyewe njya numva ntacyo ntakora, njyewe biri mu bushobozi bwanjye ndabikora, ibindi nkabiharira Imana. Ariko niba nifuza kuzabona abuzukuru n'abuzukuruza, uruhare rwanjye ubundi ni uruhe? Uruhare rwanjye ni uruhe? Ntabwo nzi igihe n'umunsi, ibyo ngibyo ndabyemera, ariko uruhare rwanjye ni uruhe? Ni ukuvuga ngo uruhare rwanjye nkora ibyanjye, ibindi nkaberekera Imana. Green tea rero iri mu bintu bituma ubaho igihe kirekire. Umuntu yakwibaza ngo gute? Kubera yuko mwabibonye hejuru yuko idufasha kugira ngo tubashe kwirinda indwara nyinshi zitandukanye, indwara z'ubwonko, indwara kanseri zitandukanye, diabete, izo nizo ndwara zirimo kumara abantu muri iki gihe. Ni ukuvuga rero iyo igufashije kwirinda izo ndwara byongera igihe cyawe cyo kubaho. Noneho byakongera igihe cyawe cyo kubaho, akaba ariho bahera bavuga yuko yongera imyaka yo kubaho. Ubwo bushakashatsi barabukoze mu Bushinwa, kuko niho hantu bakoresha green tea nyinshi, percentage wenda ntabwo ndi bujye kuzijyamo, ariko byagaragaje yuko abantu bagize imyaka iri hejuru ku kigereranyo bari bafashe cy'abantu runaka. Abantu babashe kugira imyaka iri hejuru ni abantu bakoreshaga green tea bagakunywa igikombe kimwe cyangwa udukombe 2 ku munsi. Bakavuga ko icyo kintu cyari kirimo cyo kugira ngo bakoreshe green tea. Murumva rero yuko abantu dufite gahunda zimwe zo kuzabaho imyaka 100, green tea ni ingenzi mu rugendo rwacu no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndabashimiye mwese ko mwakurikiye iki kiganiro, ndizera yuko kiri buze kudufasha. Green tea ziba ahantu henshi, ziba mu supermarket menshi, turanazifite made in Rwanda. Yari usanzwe unywa wenda African tea ukanywa ibikombe 2, kimwe ukiharire green tea,
ikindi ugiharire African tea ariko ibe imwe mu buzima bwacu dukurikije ibyiza byayo. Ndabashimiye rero mwese ko mwakurikiye iki kiganiro, ndizera yuko kiri buze kudufasha kandi kiri buze gutuma twongera imyaka yacu yo kubaho, tukirinda indwara zitandukanye kandi tugafasha ubwonko bwacu. Ubwonko bwacu murabizi yuko muri iyi minsi burihuta cyane, bukeneye kugira ngo tubufate neza treatment. Murabizi yuko n'imodoka ari imodoka, tubuyikorera entretien kugira ngo ibashe kutugeza aho igiye. Tutayikoze nta kintu na kimwe twabasha gukora. Ibyo ngibyo byose rero na entretien z'umubiri wacu zidufasha kugira ngo tubashe kubaho neza. Ndizera yuko kiri budufashe. Ubwo muri comment muraza kumbwira niba mwaguze green tea muzifite kugira ngo tubashe kubikora kandi bigende neza. Utarakora subscribe kuri ubu rubuga ukaba ukurikira bino biganiro bikaba bigufasha, ndagira ngo ngusabe kugira ngo ntuve kuri ubu rubuga udakoze subscribe kugira ngo ujye ubona n'ibindi biganiro byinshi byiza tubagezaho kandi bidufasha kugira ngo duhindure ejo hazaza heza kurushaho.